ndagusuhuje nongera kwifuriza umugisha uturuka ku Mana. Dukomeje gusoma Zaburi ya 34. Dusenge. Uri Imana nziza kandi Imana idukunda, Imana y'ibihe byose, uhimbazwe yuko turinda kandi ukatuyobora mu mibereho yacu ya buri munsi. Ubishimirwe kandi tukomeze kubarwa namwe mu izina ryawe Yesu. Amena. Iyi Zaburi ya 34 ni ya Dawidi ubwo yisarishirizaga imbere ya Bimeleki akamwirukana akagenda. Nzahimbaza Uwiteka iminsi yose, ishimwe rye rizamukanwa kanjye iteka. Uwiteka ni we umutima wanjye uzirata, abanyamubabaro babyumve bishime. Mufatanye nanjye guhimbaza Uwiteka, dushyirane hejuru izina rye. Nashatse Uwiteka aransubiza, ankiza ubwoba nari mfite bwose. Bamurebyeho bavirwa n'umucyo, mu maso habo ntihazagira ipfunwe iteka. Uyu munyamubabaro yaratatse, Uwiteka aramwumva, amukiza amakuba n'ibyago bye byose. Marayika w'Uwiteka abambisha amahema yo kugota abamwubaha, akabakiza. Nimusogongere mumenye yuko Uwiteka agira neza, hahirwa umuhungiraho. Mwubahe Uwiteka mwaberamwe, kuko abamwubaha batagira icyo bakena. Imigunzu y'intare ibasha gukena no gusonza, ariko abashaka Uwiteka ntibazagira icyiza bakena. Bana bato, nimuze munyumve, ndabigisha kubaha Uwiteka. Ninde ushaka ubugingo agakunda kurama kugira ngo azabone ibyiza? Ujye ubuza ururimi rwawe rutavuga ikibi n'iminwa yawe itavuga iby'uburiganya. Va mu byaha ujye ukora ibyiza. Udushaka amahoro uyakurikire kugira ngo uyashyikire. Amaso y'Uwiteka ari ku bakiranutsi n'amatwi ye ari ku gutaka kwabo. Igiturire cy'Uwiteka kiri ku bakora ibyaha kugira ngo amare ko kwibuka kwabo mu isi. Abakiranutsi baratatse Uwiteka arabumva, abakiza amakuba n'ibyago byabo byose. Uwiteka aba hafi abafite imitima imenetse kandi akiza abafite imitima ishenjaguye. Amakuba n'ibyago by'umukiranutsi ni byinshi, ariko Uwiteka amukiza muri byose. Arinda amagufwa ye yose, nta na rimwe rivunika. Ibyaha bizicisha umunyabyaha, abanga umukiranutsi bazashyirwaho iteka. Uwiteka acungura ubugingo bw'abagaragu be, ntawe mu bamuhungiraho uzacirwaho iteka. Uwiteka ahira ijambo rye.